Bimwe mu bintu biba mu mafilimi y'ikikango biba biteye ubwoba cyane, kugeza ubwo n'abazikina hari abarangira baburiyemo ubuzima. Ibintu biba mu mafilimi ya horo hari igihe byakora no mu buzima bwa nyabwo. Uyu munsi turarebera hamwe ibintu 5 biteye ubwoba byabayeho koko ku bantu bakinaga filimi z'ikikango. Hari igihe wakinnye filimi imubera mbi kurusha wowe wayirebye. Reka nkwibutse ko icano yitwa Rukezo. Uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe bimwe mu bikorwa 5 biteye ubwoba byabayeho mu mafilimi ya horo cyangwa filimi z'ikikango. Icyo ngusaba ni ukubana nanjye mpaka ino video irangiye, kandi subscribe maze ufungure inzogera kugira ngo udacikwe n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi. Ni wakanze subscribe uri umuntu w'agaciro kuri twe. Reka dutangire twirebera ibikorwa 5 biteye ubwoba byabayeho mu mafilimi ya horror movie abenshi bazi nka filimi z'ikikango. Ubundi horror movie ni filimi ziba ziteye ubwoba cyane. Hari bamwe bazireba bakavuga ko batakongera kureba iyo filimi. Hari n'abana batoya bazireba bakarara bashikagurika bitewe n'ibintu baba babonye. Reka turebe filimi ya mbere, The Exorcist, yasohotse mu mwaka w'1973. Umuvumo w'iyi filimi. Iyi ni imwe muri filimi ya horror movie yamamaye cyane. Ariko nyuma yuko itangiye gukinwa, ibintu byinshi biteye ubwoba byarabaye. Abakinnyi 2 barapfuye ku buryo butunguranye mbere yuko ino filimi isohoka. Inzu bakoreshaga yahiye nta mpamvu izwi. Ibintu byangirika buri gihe. Abakora iyi filimi bavugaga ko bumva amajwi adasanzwe igihe bari mu kazi. Hari abemeza ko iyi filimi ubwayo ifite umuvumo, nk'uko inkuru ivugwa muri iyi filimi imeze. Reka twikomeze no kuri filimi ya kabiri. Iyi ni filimi yasohotse mu mwaka w'1982, Poltergeist. Iyi ni filimi yavugaga ku bantu barwanya intambara z'amadayimoni. Heather O'Rourke, umukobwa muto wakinaga muri filimi, yapfuye afite imyaka 12 nyuma gato yo gukina igice cya nyuma. Dominique Dune, undi mukinnyi, yishwe n'umukunzi we igihe filimi yari igisohoka. Bamwe bavuga ko gukoresha amagufa nyayo mu gace kamwe ka filimi byaba byarabakururiye uwo muvumo. There's a scene where a swimming pool is revealed to have been constructed on top of a burial ground. Real skeleton. Reka twirebere filimi ya gatatu, The Omen. Iyi ni filimi yasohotse mu mwaka w'1976. Filimi ivuga ku mwana wa Satani. Ariko ibintu byabaye koko. Indege yari itwaye abakozi ba filimi yaraguye, abantu bose barapfa. Umuyobozi wa special effect yakoze scene y'umuntu ucikaguritse umutwe. Biteye ubwoba. Nyuma y'icyumweru umugore we yarapfuye mu buryo bumeze neza nka scene yakoze. Biragoye kwemeza niba ari impanuka zisanzwe cyangwa hari ikindi kibyinshi. The first Omen is terrifying audiences everywhere. Reka twirebere indi filimi yateje ibyago bikomeye. Ni filimi yasohotse mu mwaka w'2013, The Conjuring, urugamba rw'amadayimoni mu buzima busanzwe. Iyi
filime ishingiye ku nkuru nyakuri ya Eddie ndetse na Lauren Warren, ariko mu gihe cyo kuyikora umukinnyi Vera Farmiga yavuze ko yarose inzozi mbi buri gihe. Ikindi, ku murongo w'itumanaho humvikanagaho amajwi adasobanutse. Ikindi, umuryango w'umwe mu bakinnyi b'iyi filimi wasuwe n'ingufu zitamenyekanye. Bamwe bavuga ko iyo ukina filimi y'amadayimoni ushobora gukurura imbaraga zabo mu buzima bwawe bwite. Reka turebe indi filimi ya gatanu yagaragayemo ibintu bikomeye nyuma y'uko isohotse cyangwa ikinwe. Ni filime yasohotse mu mwaka 2014, Annabelle. Ikidodo cy'umupfumu n'ibikorwa bidasanzwe. Filimi yavugaga ku gikoresho gifite amadayimoni. Gusa mu gihe cyo gufata amashusho ibintu byaradogeye, amatara yazimaga ubusa, ibikoresho bikagwa bya hato na hato. Umukinnyi wayikinaga yavuze ko hari igihe umufuka w'amaraso ya fake wasandaye wenyine urandagara, ibintu byose biramenagurika. Nubwo iyi filimi yari fiction, hari abemeje ko doll nyayo ya Annabelle ikiri kubikwa mu nzu y'amadayimoni ya Warren. Izi ni zimwe mu mafilimi ziteye ubwoba zakinwe, ariko nyuma yo kuzikinwa cyangwa ziri gukinwa hakabamo ibintu bitangaje, ibintu biteye ubwoba bitagaragaye no muri izo filimi, ahubwo byagize n'ingaruka bigatuma abazikina batangira no kugira ubwoba. Nubwo aba bantu bakinaga filimi, hari igihe ubuzima bwabo bwahindutse nka filimi y'ubwoba kurushaho. Wowe se wemera ko izi ari impanuka zisanzwe cyangwa hari amadayimoni koko? Tanga igitekerezo cyawe. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'andi makuru akomeye nk'aya ngaya tubagezaho. Wakoze kunkurikira. Niba iyi video igushimishije kanda like, ukore share kugira ngo ibashe kugera ku bantu benshi. Jya mpamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.